Ese pari? Ndetse ubu umuvandimwe wanjye yabaye iki koko? Basi, sorry. Ubu se mu rugo nzababwira iki we? Umuvandimwe wanjye arasaze neza. Mbese ubu byagenze gute? Azadufasha. Turamenya yasaze ibiki mama? Muhamagare umuntu azadufasha. Reka tumukomeze. Ibibazo biragwira nuko. Tumukomeze. Mwana we, ubu koko tuzabwira? Fata ukomeze. Umuvandimwe wanjye yabaye iki koko? Wa Mana, wambwiye iki umuvandimwe wanjye yabaye? Mwegeze ku ruhande atagwa mu agakomeza. Umuvandimwe wanjye yabaye iki koko? Umuvandimwe wabaye iki? Amenya yabaye iki? Na Mr. Shayari. Mana we. Turafise ikibazo. Dufashe nuko. Muhira, waza ukadufasha. Umukenyezi w'iwanjye kunyu byamushyitseko. Mana we. Nawe usigika kw'ibarabara, ufate akamoto uze. Mufate ukomeze, mufate ukomeze. Kanze nkakutumireho, na kibazo ndakwishyura. Yego, murakoze. Ubu koko turamenya yarabaye iki koko? Wambwije Mufate. ngo Umukozi w'Imana agiye kuhashyika. Si None. Umuvandimwe wanjye yabaye iki koko? Kuba ko nasanze muri kumwe, wambwiye nk'ikintu yabaye. Ubu se mu rugo Sifise icyo kubara. nzababwira? None sifise icyo kubara. None se Urazi yabaye yari ameze iki? neza. Byagenze Wowe uri gute? kumbaza ibibazo yari ameze neza. Nabikubaza se Namusize muri umuvandimwe salon. wanjye? Namusize muri Ni salon. umuvandimwe. Mana we, arahagera ryari se ubu? Mana, umukozi waje. Mana, pasiteri, dufashe. Agaciro, ndirukana abadayimoni mu Izina izina rya rya Yesu. Mu izina rya Yesu. Abadayimoni mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Mana yacu bwite, ndatesha agaciro abadayimoni b'ibisazi mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Si ibi ni ibiki koko, Mwana yanjye? Umugore arasaze, umwana nawe induru zabaye induru. Se ni ibiki kweli? Mungu unisaidie mimi, tumeteseka, matatizo ni mengi kweli. Bwana unisaidie. Nta miryango mfite ndahamagara, nta shuti mfite ndahamagara. Se ndabigenza gute koko? Se ibintu byose bizira ku mutwe wanjye. Se koko nabigenza nte? Se ni Natasha wandogeye umugore? Siko yasaze ari we uhavuye. Ibi byo nzamenya mbisobanura ngo iki? Use kuko abana banjye bo nzabasobanurira iki koko? Ibi ntabwo nzi ukuntu ndabivuga pe. Mana, ni ibiki urimo kunkorera? Ese ko nzi ko mwubaha, kuki uri kubinkorera gutya koko? Ndi kumva bigoranye, Mana. Ndumva bigoye pe, ndumva bikabije, biragoranye. Se ndimo kwitegereza ahantu hose mu kirere, nta namwe mfite gutabara. Mana, ndakwinginze, ndakwinginze. Ndumva isi yose yanyiyubitse hejuru, isi yose yanyiyubitse hejuru. Se karitsiye ntuyemo ntibamenya ngo umugore.